Dinezu. Subscribe. Dinezu. Subscribe. Kongiye kwasuza kunzi ba Dumezo YouTube channel kano kanya rero ngiye kubereka platform cyangwa se business ushobora kwinjiramo nta gishoro. Ushobora kujyamo nta gishoro ugakora icyo bita spin. Spin ni kwa kundi ushobora gukaraga icyuma kigiye cyandikwaho amafaranga aho biguye akaba ari ayo mafaranga bisa mbese nka tombora. Hanyuma rero iyo uri kuri iyo website yabo ugakaraga icyo cyuma biguha amahirwe yo kugira amafaranga ukorera runaka buri munsi. Izindi nzira wayakoreramo ushobora gushora amayawe amafaranga ugahabwa kujya ugikaraga inshuro nyinshi ku munsi, ushobora kandi no gutumira abantu. Ya, nuko nko gukorera amafaranga ariko icy'ingenzi ni uko winjira ku buntu ugakorera ku buntu. Imezite rero kano kanya ni iyi ngiyi bita spintoomoney.com. Iyi bita spintoomoney ikora ite? Kano kanya nyikanzeho ngiye kubereka ukuntu bafungura account kuko nicyo kintu kigora. Ni ukuvuga ngo ukigera hano nta account baguha, ni ukuvuga ngo ugikanda barakubwira ngo you have been referred by Dumezo, uyu muntu niwe wantumiye, wewe baraza kugushyiraho Dumezo. Aka kanya nkanze okay, kuvuga ngo ikintu ukora ukanda hano kuri join, hanyuma ukigera ahangaha kugira ngo ubone amakuru yandi arenze ukanda hano handitse join Telegram, warangiza ukajya muri Telegram ukajya ubona ibyo abantu baganira, ibyo abayikoresha baganira, ukareba ibibazo byose ufite hano muri join Telegram, barabikemura byose. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese ugiye kujya muri iyi ngiyi aze gukanda join Telegram ajyemo, kabone nubwo udafite Telegram ariko uraza kujyamo. Ariho barakubwira ngo earn money daily, ushatse kuvuga ngo korera amafaranga buri munsi. Iki nicyo bishatse kuvuga, bakakubwira ngo instant withdraw, kuvuga ngo angaha urabikuza bigakunda withdraw irakunda. Angaha kandi baraza ngo online support, kuvuga ngo bashobora kuguha support online. Aka kanya rero tujye gufungura account, gufungura account bakanda login, twumvikane gufungura account bakanda login kuko nta handitse create new account hahari, uba ugomba gukanda login. Hanyuma wamara gukanda login uza kugera imbere ukabona handitse create new account. So ngira ngo murabibona, uramutse ushyizemo username yawe ugashyiramo na password byaba bifungutse, icyo kikaba kirarangiye. Hanyuma noneho ugakora kuri sign in ukinjira, ariko wibuke ko nta account ufite. Nyamuneka wibuke aka kantu, urebe video neza uyirangize kugira ngo utaza kugira ikintu na kimwe ucikwa. So angaha rero handitse create account, niho tugiye gukanda ngira ngo mahara habona. Ubu ngubu kano kanya nkanze kuri create account kuko ndi mushyashya, ntabwo ndi bukore login. Umuntu usanzwe yarabikoze niwe ujya muri ibi byo hejuru, wakwibagirwa password yawe ugakanda hano bakayikwibutsa. Hanyuma rero gufungura account ni create an account. Aka kanya nkanze kuri create an account, ikintu baguhaye ni username. Shyiramo username wibuke igomba kuba ari izina ridafitwe n'undi muntu muri iyi platform, kuvuga ngo abantu bose bakoresha ingiyi ugomba gufite username yawe wenyine. Ndakeka nta wundi muntu yitwa Dumezo. Iyo usanze babifite nk'umuntu yitwa Eric, ntiwashyiramo Eric, Damour, Fabrice, abantu nk'abo ngabo username yahita yanga. Ariko ushaka username wenda ukandikamo nka Fabrice 12, Fabrice 1, ibintu nk'ibyo. Ubu nsanze hari uwise Dumezo nahita nita Dumezo 002, cyangwa se muri username hashyira nimero yawe ya telefone. Ni ukuvuga ngo umunsi uzashyira nimero yawe ya telefone hano muri username uzasanga ari wewe wenyine, nta wundi wagutwara username. Izina uri bushyiremo riramutse byanze watushyiramo nimero yawe ya telefone. Email rero nk'ibisanzwe ni ya yindi, hanyuma hano ugashyiramo password inshuro ebyiri, ugashyiramo password ukayisubiramo, warangiza ugakanda kuri register. Alright, iyo umaze gushyiramo password rero ureba ko aka kantu kavivutse, iyo kavivutse uba wemeye amategeko n'amabwiriza, ubundi ugakanda hano handitse register ukaba winjiyemo. Ako kanya ukimara gukanda register rero ikintu bahita bakubwira, bahita baguhereza ka kandi ka login ushatse, ushobora gukora save ahangaha kugira ngo bijye bikorohera kwinjiramo. Iyo ukoze save birakorohera kwinjiramo kuko ukanda hano byose bigahita byizana. Mu gihe wakoze save ukanda hano ushaka kwinjira byose bigahita byizana. Dore nk'ikanda ukata ukora kuri username yawe byose bigahita byizana, hanyuma noneho ugakanda kuri sign in. Noneho wamara gukanda kuri sign in bigahita byizana, kuvuga ngo ushobora kujoininga Telegram ukabasangamo cyangwa ugakora close. Ikindi kandi ushobora kuza hano mu gihe ufite ikibazo ukanda kuri your personal manager cyangwa ukaza muri Telegram ukareba ibyo bibazo. Kano kanya nkanze kuri your personal manager. Iyo ukanze kuri your personal manager bahita baguha nimero zabo, dore ni izi ngizi, ukaza uku nguku cyangwa se ukamwandikira ukajya muri group ya WhatsApp. Ikibazo ni uko ari igihe usanga yaruzuye, cyangwa se ukamwandikira kuri Telegram kuvuga izi ni nimero ze za telefone, iyi ni WhatsApp ye, iyi ni groupe arimo, aha ni ukumwandikira. Alright, mu bushakashatsi rero nkoze mbonye ino platform
ubonye country code yabo cyangwa se banyirayo baturuka mu gihugu bita ukunguku Yugoslavia. Ukunguku rero itanze ari aba ngaba ngiye kujya njye muri platform ndabanza nkakora ubushakashatsi, dore umujyi wabo babita Belgrade, ibintu nk'ibyo ngibyo. So hanyuma rero icyo nababwiraga ni kimwe, iyi platform irahemba kuko imaze n'igihe ikora kandi ihemba abantu neza. Nge nari naranze kuyijyamo kuko nabonaga ntazi njya kujya mu kintu nakoze ubushakashatsi. So hanyuma rero uko nguko ibintu nababwiraga nibyo ushobora kwandikira muri support mu gihe wagize ikibazo. Hano naje gusanga nta kibazo na kimwe ugomba kugira. Hanyuma rero nkuko tubibona kansuri nyuma ho gatoya mbibereke, uramutse ukanze ahangaha ahubundi bahita muri settings za platform. Ukanze muri settings za platform ikintu bahita bakwereka ni bita upgrade code, bakwereka Telegram group. Ibi ntabwo nongera kubivuga, na WhatsApp group ushatse wazijyamo birasa nongera kubivuga. Ukanze kuri upgrade account hariya ikintu bahita bakubwira ni ibi ngibi bigiye bitandukanye. Bakakubwira ngo kugira ngo ushatse urashora ahangaha. Subscribe. Alright, reka dukande hano kuri withdraw. Hanyuma ahangaha handitse withdraw rero naho babikuriza, ushobora kujya kubikuza katuha kanda bakakubwira ngo amake yo kubikuza ni amadolari 5 ubwo ni nk'ibihumbi 5 by'amanyarwanda. Hanyuma rero ikindi kintu kirimo dusubiyeyo, aha handitse payment, naho barebera payment method cyangwa se ukarebera aho babikurira nk'ibisanzwe, kuvuga ngo reka tuza ahangaha muri payment. Hano handitse payment niho urebera ibikorwa byawe wakoze byo kubikura cyangwa se gushora. Amafaranga washoye ntayo ntayarimo, ayo wabikuye nayo ntayarimo, hariho nicyo babyerekanira. So aka ga platform karakora neza cyane muri iyi minsi, hari abantu bajya bajya muri platform maze nk'umwaka bagasanga yarahagaze, birashoboka ko platform yahagarara. Hanze kuri profile, hamwe rero kuri profile niho twari turi kureba. So iyi platform rero ni uko nguko ikora. Aha ni logout cyangwa se ukaba wayibivanamo aho watumiye abantu, profile bya bindi byawe naho babikuriza hose. Okay, ikindi rero ngira ngo mbereke na aba bantu, aba uyu muntu abamaze guhembwa. Kuvuga ngo iyo uri kuri platform ugiye bagenda bakwereka abantu bose barimo barahemba, amaze kubikuza bariho bose bagenda babakwereka. Iyi platform nuko nguko ikora. Kadusubire kuri dashboard, iyo kanze kuri dashboard usubira kureba uko ibintu bimeze, katukora cross ukabivanamo. Ikintu nshaka kubereka rero cyanyuma na nyuma ni ugushora. Dore abangaba n'abamaze kubikuza bari kubereka Fatima Shiger ibintu nk'ibyo baba bari kubereka iyo babikuje. Ikintu nshaka kubereka ni ugushora. Mu gihe ushaka gushora reba handitse deposit ahangaha, ubundi ukahakanda, wamara kuhakanda ukandikamo umubare w'amafaranga ugiye gushora. Urugero njye nanditsemo 5 yonyine kanze kuri deposit ahangaha, hanyuma mu gukanda kuri deposit ndabambwira ngo about to deposit amadolari 5 after BTC is sent the amount expected to arrive in 10 and 16 minutes. Ni ukuvuga ngo ukimara kohereza kuri Bitcoin ajyayo hagati y'iminota 10 n'iminota 60, and it will take a longer if BTC network is congested. So kadukomeze rero how to top up Bitcoin wallet. Ni gute bakoresha Bitcoin wallet? Ndakanze uhita ujya kureba video zabo kuri YouTube ukuntu babikora. So ubwo uraza kuhakanda uhita ujya kuri YouTube urebe video, aba ni babandi nakubwiraga bagenda babikuza buri kanya bahora babyerekana, bari aba barakoze cyane. Hano munsi haranditse ngo do not have Bitcoin wallet. Ese nta Bitcoin wallet ugira? Ntabwo ukoresha Bitcoin? You can also choose to top up with code. So ushobora kwishyura na code rero, wamara kwishyura na code, kwishyura na code hano wandika ukanda kuri get a payment code, wamara kuyikandaho ukagenda ukayishyura, wamara kwishyura wumva ko wishyuye ugashyiramo code, ugashyiramo na pin code ibari imibare ine, wangiza ukandika ngo I have paid, check the payment. Iyo ukanze ahangaha tubamenyesha ko wishyuye, bachecking the payment bagasanga wishyuye.
Hanyuma rero iyo umaze kwishyura ukaza hano kuri dashboard nk'ibisanzwe, ugasubira inyuma nyine ukaza hano kuri dashboard, uza gusanga amafaranga yawe washyizeho, urategereza ukaza gusanga yagezeho amafaranga wishyuye ya spin. Iyo uje hano usanga ufite amaspin menshi, ubu ngubu dufite rimwe ku munsi hano rero usanga atari rimwe. So aya mafaranga rero ntabacike, mugerageze muze kuyakorera. Mwari kumwe na Dumezo, ndabibutsa gukora subscribe nyamuneka, ndabashimiye. Dumezo subscribe. Dumezo subscribe.